Nakurangiye neza rwose, umutekano wo barawunshinze, uri mu nshingano zanjye rwose. Ndakatakata ndeba umutekano uko uhagaze. Hasi twasanze batwiba, ariko nzajya nkurindira hejuru umutekano. Umutekano ni mu kirere, iby'ubutaka wapi. Umujura wese aho ari hose amenye ko ndi mu kirere, ndamureba. I don't Byo want kurindira peace. hasi twarabigiye. I want Reka, reka. problems always. Ubu gahunda niyo mu kirere honyine. Uriya si umujura. I don't want peace. I want problems always. I want problems always. Mujyi, mbega u Rwanda ngo ni rwiza! Dore amazu, dore amazu, dore amazu, dore imihanda. Nanjye naje gutembera uyu mujyi wa Kigali kabisa. Umujyi wabaye mwiza pe. Wapfuye yarihuse atarebye aho Kigali igeze pe. Dore, dore kiriya cya gikobwa cyambenzera. Yewe yewe, komera komera. Wambonye ariko. Cya gikobwa ni igisazi, kirirukanse mbese, niruka urancikira. None se wabigenza muri umusazi? Ese ko nawe mbona? Singure umuzima aturutse hariya hejuru. Yego, ntabwo ndi kumubona. Se ubundi utewe n'ibyahehe? Umuzimu we, umuzimu! Ariko narumiwe koko. Umuzimu yawe. Uzaterwa n'ibintu byose, umuzimu, ibiki byose, byose biraje. Wahumakiye umutima wavuyemo ngo wabonye umuzimu. Umuzimu uzagutwaye. Yaranyirukankanye hejuru hariya. Yagufashe se? Hoya, sinzagiye umuzimu. Ariko cyakoza ndumiwe se, ubonye umuzimu. Hagarara nyine agufate. Umuzimu we! Hagarara agufate. Umuzimu we! Kirirukanse mbese, uriruka urancikira.